Gatulika yahindutse mu cya 1965. Urabizi ubwo yari afite inama ya kabiri ya Vatikani. Iyo ugiye ugahura na papa, hari abantu bavuga ngo oh mana yanjye uragambanira itorero, ibi ni ubuyobe, ibi ni ubuhakanyi, ibyo ni ubujiji. Iyo abantu bambajije bati niba icyubwiriza ni ubutumwa bw'abamarayika batatu, ndavuga ngo oya, ibyo mbwiriza ni Yesu, kuko Yesu ari inkuru nziza, Yesu ni ubutumwa bwiza. Iyo abantu bambajije bati bwana Pastor Ganoune Diop ni ibiki ubwiriza, nk'umudivantise w'umunsi wa karindwi, ibyo ukunda kubwiriza ni ubutumwa bw'abamarayika batatu, ndabasubiza nti oya, oya rwose jye simbwiriza ubutumwa bw'abamarayika batatu, ahubwo jye mbwiriza Yesu, kuko Yesu ari inkuru nziza kandi Yesu ni ubutumwa bwiza. Ndababwiza ukuri, Kiliziya Gatulika yarahindutse kuva mu cya 1965. Kiliziya Gatulika mwari muzi siyo y'uyu munsi. Rero iyo igihugu ahura na papa, hari abantu babona muri kumwe bagahita bavuga ngo oh mana yanjye uragambanira itorero, ibi ni ubuhakanyi. Abo bantu bavuga gutyo ni injiji, bakeneye kwigishwa bakamenya neza aho isi igeze. Kiliziya Gatulika yarahindutse ni amagambo ya Ganoune Diop. Mbese koko yarahindutse? Mbese Kiliziya Gatulika ibasha guhinduka koko? Ibasha se kwibeshya? Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 13 tuhasoma iby'inyamaswa yavuye mu nyanja, kandi abasobanuzi ba Bibiliya benshi bagiye berekana ko inyamaswa igereranya ubutegetsi bwa Kiliziya Gatulika. Muri iki gice cya 13 ku murongo wa kabiri, Bibiliya yerekana ibiranga iyo nyamaswa. Handitswe ngo iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga na yaruko, akanwa kayo kasaga n'akintare, cya cyoka kiyiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. None se niba iyo nyamaswa isa n'ingwe, mbese ingwe yahindura ubugondo bwayo? Iyo usomye mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cya 13 ku murongo wa 23, handitswe ngo mbese umunyetiyopiya yabasha guhindura ibara ry'umubiri we cyangwa ngo ubugondo bwayo? Namwe nuko ntimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi. Ingwe ntiyabasha guhindura ubugondo bwayo. Nyamara Ganoune Diop aremeza ko kuva mu cya 1965 ubugondo bw'ingwe bwahindutse, kandi ko ababona ari kumwe nayo bakabigiraho ikibazo ari ubujiji bifitiye mu mitwe yabo. Ni ikiganiro gikomeye Pastor Ganoune Diop yagiriye muri Kenya mu byumweru bike bishize, kuri ubu kiri kuvugwaho cyane mu ndimi zitandukanye ku isi. Natwe mu Kinyarwanda tugiye kukivugaho. Mbese ibyo Ganoune Diop yavuze ukoresheje Handitswe ngo urabyumva gute? Ni ukuri cyangwa si ukuri? Tubane muri ikiganiro gikomeye cya Pastor Ganoune Diop, umuyobozi wacu mu nteko nkuru rusange mu cyiciro cy'umudendezo w'idini. Muri ikiganiro uri kumwe na Jacques Lameke, kandi nk'uko bisanzwe nongeye kuguha ikaze. Rwanda SDA Hymns. Yesu yari afite misiyo mpuzamadini, bivuze ngo ashaka guhuza. Urabizi nirihe tandukaniro? Biroroshye, ibi bintu ntibikomeye. Ariko abantu badashaka kwiga batangira guharabika. Biroroshye, twebwe abadivantise w'umunsi wa karindwi, Yesu Kristo niwe kunyurwa kwacu. Ntidushobora kugira undi muyobozi. Biroroshye, ntidushobora gushyira itorero munsi y'umutaka w'iyindi ngengamikorere mpuzamadini, kubera ko twaba tugambanira abo turi bo. Abadivantiste batora imyanzuro, abo rero niryo zwi ry'itorero. Rero ntidushobora kwihuza n'imikorere y'impuzamadini iyobowe n'aborthodoxi cyangwa abagatulika cyangwa undi wese. Shobora guhura na bishop none, ndetse na papa mu by'ukuri n'undi muntu kuri je.
iyo ugiye ugahura na papa hari abantu bavuga ngo oh mana yanjye uragambanira itorero ibi ni ubuyobe ibi ni ubuhakanyi ibyo ni ubujiji Gatulika yahindutse mu cya 1965 urabizi ubwo bari bafite inama ya kabiri ya Vatikani iyo abantu bambajije bati niba icyubwiriza ni ubutumwa bw'abamarayika batatu ndavuga ngo oya ibyo mbwiriza ni Yesu kuko Yesu ari inkuru nziza Yesu ni ubutumwa bwiza Ni ikiganiro cyavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga abakurikiranira hafi amakuru y'itorero ry'abadivantise mu munsi wa karindwi ntabwo bumva neza ukuntu umuyobozi nkuriya yavuga ko ubupapa n'amateka yabwo yose yahindutse kandi abagira amakenga yo gukunda guhurira mu nama kwe n'ubupapa akabita injiji abantu bakeneye kongera kwiga n'andi mazina Pastor Ganoune Diop yaherukaga mu itangazamakuru mu mezi ane ashize ubwo umuyobozi w'itorero ry'abadivantiste ku isi Pastor Teddy Wilson yasabaga bizera gusengera Ganoune Diop bitewe n'uko yararembeye mu bitaro bya Hopkins kuva icyo gihe abantu benshi bakomeje kubaririza amakuru ya Ganoune Diop ariko nta wayamenyaga nyuma y'ayo mezi ane Pastor Ganoune Diop yongeye kugaragara mu itangazamakuru ryo muri Kenya agirana ikiganiro n'abandi bayobozi b'umudendezo w'idini muri icyo gihugu hari ku itariki ya 14 z'ukwa 9 muri uyu mwaka ku rusengero rwa New Life abantu benshi ntibacyakiriye neza bitewe no kuvuga ko mu byabwiriza hatarimo ubutumwa bw'abamarayika batatu ubutumwa bwihariye bwatumye iri torero ribaho kandi ubutumwa bubwirizwa n'iri torero gusa abadivantise b'umunsi wa karindwi bizera ko ari ryo torero ribwiriza ubu butumwa bw'abamarayika batatu kandi buramutse bukuwe mu byo babwiriza ubwo butumwa bw'itorero bwa bubaye nk'ubwa yandi madini abwiriza Yesu gusa kandi bakavuga ko uyu Yesu bavuga ngo yakuyeho amategeko kubw'ubuntu bwe nyamara ubuntu nibwigeze bukuraho amategeko ahubwo ubuntu nibwo butuma amategeko y'Imana ashoboka muri twe ntatubera umutwaro kandi tukabasha kuyakomeza nkuko Yesu yavuze ati ntacyo mubasha gukora mutamfite Ganoune Diop rero amaze kuvuga ko ibyo abwiriza atari ubutumwa bw'abamarayika batatu ubutumwa bwe bwagizweho ikibazo mbese ubundi ubutumwa bw'abamarayika batatu butandukanye n'inkuru nziza ya Yesu ni ubutumwa bwibereye aho butandukanye na Yesu ku buryo umuntu yavuga ko ibyo abwiriza atari ubutumwa bw'abamarayika batatu ahubwo abwiriza inkuru nziza ya Yesu cyangwa ifundo ry'ubutumwa bw'abamarayika batatu ni Yesu tugenzuze Bibiliya mu byahishuwe igice cya 14 ku murongo wa gatandatu handitswe ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose uyu murongo urerekana ko ubu butumwa ari ubutumwa bwiza marayika yari afite kandi ubwo butumwa bwiza bwari ubw'iteka ryose ndetse bugenewe abari mu isi yose noneho twibaze tuti mbese ubutumwa bwiza bwo ni ubuhe kandi ni iki igisubizo kiboneka mu Baroma igice cya mbere ku murongo wa 16 handitswe ngo erega ubutumwa bwiza ni bunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki ubwo rero ubutumwa bwiza ni imbaraga ya Yesu kuko ariyo mbaraga ituma umwizera wese abasha gukizwa ariko mu magambo make ubutumwa bwiza ni ubutumwa bwose bwa Yesu buvuga iby'urukundo rw'Imana rwerekaniwe mu mwana wayo kuva isi itararemwa kuva mu kiraro cy'i Betelehemu ubwo umukiza yavukaga inzira yanyuzemo kugeza abambiwe ku musaraba w'abagome no kugeza asubiye mu ijuru kandi ubu akaba ari we wenyine udusabira mu buturo bwo mu ijuru rero ubwo ipfundo ry'ubutumwa bwiza bw'abamarayika batatu ni Yesu nyamara ariko muri ubu butumwa hihishemo irindi jwi ritunga agatoki Babuloni ariyo rwiyungirwa amadini ashaka gukora itorero rimwe kandi muri ubwo butumwa hakaba harimo umuburo uvuga ko
umuntu naramya nyamaswa n'igishanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana. Rero niba ubutumwa bw'abamarayika batatu bwaduteranya n'ayandi madini, kuri bamwe ikiza ni ukubuceceka tukajya twivugira iby'urukundo rwa Yesu, kuko ariyo ngingo amadini yose ahuriraho kandi itabasha guteza ibibazo mu mpuzamadini. Kuko Kiliziya Gatulika yarahindutse, nabyo tubigenzuza ibyanditswe byera. Ese ibyanditswe byera birabeshya? Twizera ko ibyanditswe byera ari byo bitanga igisubizo nyacyo kurenza undi muntu wese. Ibyanditswe byera byerekana ko upapa budashobora guhinduka, nubwo Ganoune Diop we avuga ko ngo bwamaze guhinduka. Ariko se koko bwarahindutse ntitwabimenya? Ijambo ry'Imana ryerekana ko ikizabaho ari uko uprotestanti ari bwo buzahinduka, maze umworera wabatandukanyaga ugakurwaho hakabaho idini rimwe riyobowe n'ubupapa butajya bwibeshya nk'uko bwabivuze. Mu gitabo cy'intambara ikomeye cy'itorero ry'abadivantise w'umunsi wa karindwi, page ya 202, umuhanuzi w'Imana yaranditse ngo muri iki gihe itorero ry'i Roma ryerekana uruhande rwiza imbere y'amahanga, ariko rikikingiriza gusaba imbabazi kubw'ubugome buteye ubwoba rizwiho. Ryambitse imyambaro ya Gikristo nyamara ntiryahindutse. Cakarongo kuri ayo magambo avuga ngo ryambitse imyambaro ya Gikristo nyamara ntiryahindutse. Hepfo yaho umuhanuzi w'Imana arakomeza ati amahame yose ubupapa bwagenderagaho mu bihe byashize buracyayakurikiza na bugingo n'ubu, na n'ubu riracyagendera ku nyigisho ryihimbiye mu gihe cy'umwijima. Ntihakagira umuntu wishuka. Ubwo bupapa ubu abaprotestanti biteguye gupfukamira ni bumwe na bwa bundi bwategekaga isi mu gihe cy'ubugorozi, igihe abantu b'Imana bahagurukiraga icyarimwe bigatuma bahara amagara yabo bagashyira ahagaragara ubugome bwayo. N'ubumbura icyo gitabo cyitwa Intambara Ikomeye ku cyigisho cya 35, uzasanga umutwe w'icyigisho uvuga ngo intego z'ubupapa. Ayo magambo niho yakuwe. Uzasoma icyo cyigisho cyose uzasobanukirwa intego z'ubupapa. Ntabwo ubupapa bwahindutse, ahubwo muri iki gihe ubupapa bw'i Roma bwuzuye n'ubuprotestanti cyane kuruta mu myaka ya kera. Umuhanuzi w'Imana yongeye kwandika ati mbese aba bantu baba baribagiwe ingingo ikomeye yari ishyizwe imbere n'ubwo bubasha bwishyize hejuru mu gihe cy'imyaka 800 ko badashobora kugwa mu cyaha cyangwa gufudika. Nyuma y'igihe iyo mvugo iretswe yongeye kwemezwa mu kinyejana cya 19 ifite imbaraga ikomeye kuruta mbere, nk'uko Roma ibyemeza igira iti itorero ntiryibeshya kandi ntirishobora kwibeshya. Ibyo Ganoune Diop avuga ku papa bwahindutse bibusanye na Bibiliya ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi. Ingwe ntiyabasha guhindura ubugondo bwayo, kandi ubutumwa buvuga ko hari umugabane wa Bibiliya tugomba gukura mu byo tubwiriza si ubutumwa bw'ukuri. Iki nicyo gihe ibyaha bya Babuloni bikabije cyane, kandi nicyo gihe cyo kubwira abantu bari muri Babuloni kuyisohokamo, kuko habura gato umujinya w'Imana ukayisukwaho. Ni igihe cyo kubwiriza abantu kuko umuntu uzaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo ndetse n'umubare w'izina ryayo, ibyo bintu akibeshya akabikora na gato, nta kabuza azanywa ku gacuma k'umujinya w'Imana. Kandi aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Muri ibi bihe inyigisho za Bibiliya zivuga ku bandi ziragenda zicika kandi ziburizwamo. Hirya no hino haravuga ko abantu bakwiriye kubwiriza ariko batavuga ku bandi. Hagezweho inyigisho zidateje ikibazo nko kugira urukundo nk'uko Yesu yadukunze, nko kwita ku bandi no kwita ku cyiza rusange abantu bose bahuriyeho, maze bya bindi bituma abandi barakara bigasubizwa inyuma. Ni gisi yibagiwe amateka ya Gikristo yabayeho kandi agiye kongera kubaho. Nyamara ariko kandi nicyo gihe ngo abana b'Imana tuzamura ibendera ry'Uwiteka nk'abarinzi b'Isiyoni. Muri iki gihe ijoro ribuditse tuvuge nka Martin Luther tuti Bibiliya kandi Bibiliya yonyine. Ijambo ry'Imana
rikwiye gufatwa nk'irisumba amategeko yose y'abantu. Wagize neza kubana natwe muri kiganiro cyavugaga ku butumwa bwa Ganoune Diop aherutse gutangariza Kenya. Wari kumwe na Jacques Lameke. Yesu abe hamwe nawe hose, akurinde mu makuba kugeza ubwo tuzabonana. Imana iguhire. Rwanda SDA Hymns.